cyane rwose amashusho n'ahangamo yareba nyirizina ndanezerewe nanjye Because it means you're safe. bivuze ngo impamvu muyabonye nuko muri bazima And that's all I ever wanted. kandi nicyo nifuje mbere hose ko musigara muri bazima I wish I could be there with you. nanjye rwose ndifuza yabona ndi kumwe namwe aho ngaho muri But as you probably know now, ariko rwose ubu ntabwo byashoboka ko muri kumwe namwe I wouldn't have had much time anyway. kandi rwose ntabwo mfisigaje n'igihe kirekire nkiri muzima muri iyi si y'abazima ndarwaye I made my choice, and nafashe umwanzuro nk'umugabo wanjye kandi I don't regret it. nta nubwo nicuza umwanzuro nafashe Anyway, hagati aho anyway not too long from now, there's going to be another little Schofield running. bidatinze uhereye none ahangaha hagiye kuba undi Schofield umeze nkanjye uzasigara mumwitaho n'akana uyu nguyu atwite Link I want you to promise me, nkeneye ko unsezeranya ko no matter what, uko byagenda kose no matter what uko byagenda kose they're going to grow up knowing their uncle is never far away. ko umwana azakura azi ko onkere we atari kure ye mu yandi magambo ko uzaba hafi y'umwana wanjye And Sarah, kandi nawe Sara I want you to promise me that you're going nkeneye ko nawe nyemerera ko rwose unsezeranye ko byange bikunde to Iron Link. Link uzamuba hafi As you may have noticed, he has a tendency to get in trouble. cyane ko rwose umunsi ko ari umunyabibazo yarwanye yatunguye abantu yakoze amahano uzamumbere hafi umundindire ntazakore ya manyanga ye umuri kure ujye uhora umuhosha baraseka mugenzi You know, we spend so much of our lives kandi rwose ni byinshi twaciyemo mu buzima bwacu nge namwe not saying the things we want to say. cyane ko tugira ibibazo cyuko byinshi tugiye kuba twavuga tuburi imbere kuntu tubishyira agaragara tubivuga imitima yacu itapfa kwirekura ngo ibivuge The things we should say. ibyakabaye rwose bivugwa umuntu abura ukuntu abivuga ngo abohoka abivuga imbere ya bagenzi be atari uko abanze gusa We speak in code and we send little messages. tuvugira muri za kode duhana za message ntoya origami kwa kundi imyanzuro imyandikire y'abayapani yo kwandika mucishije muri code zimwe na rimwe mu ndabo mu mapuro So now, rero plainly, simply, I want to say that I love you both. kandi bivuge rwose ahangaha ko mwembi bakunda cyane Very much. kandi bakunda cyane bikabije very much by'agahebuzo I want you to promise me that you're going to tell my child kandi rwose munsezeranye ko muzabwira umwana wanjye that you're going to tell my child ko muzambwirira umwana aho ntari ko loved every day ko ise and remind them how lucky they are ko yabwo bakundaga cyane nemwe mwamukunze cyane ndetse mwibutse umwana wanjye cyane ko to be free ko ari umunyamahirwe kuba yaravutse twarabonye kwishyira kwizana kwacu because we are. cyane ko ubu ngubu turi abishyize bizanye we are free We're free now. twavunikiye kwibohora kwacu kandi byarabaye Finally, azabimenye ko byakunze we're free. bwanyuma na nyuma turabohotse ryari ijambo rya Michael tugahiniye hakuno ndabakunda cyane ntimuzacikwe season ya 5 ya Prison Break yari Magagari Kibamba ubazaniye kanone ndabakunda cyane cyane Imana ikomeze ibandebera icyoroshye iracyari www.agasobanuye.net uzisangaho ngato yarafatika boy